ruda wabona neza ukereka isi yose ko yose ruda yayitekerereje hafi. Iyi ruda ni ishaka ryiza cyane ryakataraboneka nta handi warikura usibye Rwanda mu rwa Gasabo, kandi Rwanda bivuga igihugu kigari rwahanzwe na Gihanga Ngomijana mu gihumbi kimwe 1945. Umurwa wa Kigali nibwo wiswe Kigali bivuye ku gasobanuro Rwanda means large country. Rwanda ni igihugu Kigali, umurwa mukuru nawo baje kuwita Kigali mu gihe cy'intambara y'isi ya kabiri, nubwo Rwanda rwavutse. Niyo mpamvu kubera nduzi neza natanze kandidatire. Wasubiramo ikibazo warumbajije.